Ntimuduhere muteretana cyangwa mugira gute. Njyewe ndashaka ko umbabarira ukadusobanurira. Bwira umugore, umubwire ngo njyewe nkimara kubyara nakoze gutya, nkora gutya, inshingano zanjye bigenda gutya na gutya. Tunyuriremo muri makeya kugira ngo umugore wese uguteze amatwi abashe guhinduka, avuge ngo njye mfashe umwanzuro, ndahindutse, ngiye gutangira nite ku mugabo wanjye. Naba nabyaye, naba ntabyaye, ngomba kwita ku mugabo wanjye, kubera ko nintamwitaho urukundo rwanjye ruzayoyoka n'icyizere yari amfitiye kizagira gute? Kizashira. Kizashira. Tuguhaye umwanya. Murakoze cyane. Ngewe nkimara kugera mu rugo naratwise, ndagenda mvunaguramo. Maze gutwita ndabyara, ariko reka mbabwire, mwa badamu mwe muri kunyumva, sibyo? Mwite ku bagabo banyu, mwite ku bagabo banyu, kubera ko urumva nagize ubunebwe nkimara gutwita, ariko nyuma umudamu twari duturanye araza arambwira ati: "Wowe rwose, uyu mugabo ntabwo umufite." Arambwira ati: "Uyu ntumufite, umugabo urataha nkaho wamuhaye karibu, ndinaniriwe, ndi gucira ngo ndinaniriwe, asanze nta kintu nakoze, sinafuze inkweto ari bwambare mu gitondo, ngo ndananiwe." Wakoraga gute rero wowe? Njyewe nariryamiraga rwose, no guteka araza akamubwira ngo nabuze intege zo guteka. Uri kumva? Akandeba, akanyitegereza, akinyuza. Ariko reka nkubwire, nawe yahagize kwihangana. Iyo biza kuba ba bandi badafite kwihangana, aba yaragiye kuko, nk'uko uwo mudamu yabimbwiye. Yaje guhindura. Mu Yaje guhinduka rero, gute? Uwo mudamu twari duturanye arambwira ati: "Moza, Moza, shyira agapira hasi, twese turatwita. Gute umugabo ashobora kuza agasanga sindagira ubikore, asange wabikoze byanze, wagerageje, sibyo? Byibuze agira gusa aravuga ati: 'Chéri, urananiwe, reka ngufashe.' Uri kumva? Ariko wagerageje, wagize ibyo ukora, se azagusiga uryamye ngo uratwite, agusanga uryamye ngo uratwite?" Wananiwe nawe ubwawe. Wananiwe nawe ubwawe no kwikura mu buriri ngo uze ukarabe. Ntago kuba utwite ntago upfuye, sibyo? Ni umugisha. Urihangana. Ni umugisha, urihangana. Urihangana, ukishyiramo Intege imbaraga. nizibe nkeya, nasanga nashaka asange wahanaguye urukweto rumwe, mubwire uti: 'Nananiriwe hano.'" Yego. Sibyo? Ariko ureke ubunebwe. Avuga ati: "Koko nibyo, umugore yananiwe." Nawe urundi azaruhanagura, ariko abona ko wabishyizemo ubushake. Icyo nshaka rero kubwira abadamu, mushyiremo imbaraga mu kwita ku bagabo. Uwo mudamu yarampuguye, byaje kuba ngombwa amaze kubona umugabo atangiye kujya ampinduka, intege, ambwira agenda nabi, gake gake. kandi atarigeze ambwira nabi, agenda gake. Ndavuga ni ibintu koko uyu muntu ari kumbwira nibyo, reka mbigendereho. Umunsi wa mbere araza asanga inkweto nahanaguye zose, nanitse, nashyize hari imyenda nahuze. Watangiye gukosora. Ibintu byagenze neza, iyo ari ifuze nateye ipasi, namanitse kuri porte-manteau. Arindira arambwira ngo: "Cyakora unkoreye surprise." Urumva hati: "Unkoreye surprise, uranyemeje. Wabaye iki? Byagenze gute?" Ndangije namubwira nti: "Chéri, nabonye ari ngombwa ko ngomba kujya mbikora kubw'urukundo n'ubundi ngukunda." Uri kumva? Arambwira ati: "Cyakora." Arangije arambwira: "Tuzi ngwino." Yanjyanye ahantu, angurira agafanta, angurira akafurusheti, arambwira ati: "Ndaguhembye." Byiza. Nanjye ndangije mbishyiramo imbaraga, ndavuga nti: "Sha, n'iyi fanta nzajya nyitsindira." Uri kumva? Ubu icyo nakumenyesha cyo ngomba kubwira umudamu wese, irinde kuvuga ngo nta ntege mfite, sinshoboye. Ubunebwe. Ubunebwe. Kwirinda. Kuba utwite ntupfuye, ni umugisha mwiza cyane kandi uryoshye. Ayiwe mara, mbega ibintu biryoshye! Reka mbabwize, nyuma narimenye telefone yawe. Mbega ibintu biryoshye! Umva rero wa mugore we, ndumva nanjye nagira ko nongeraho. Wa mugore we, nudahindukira hano, ni ukuri ntabwo waba uri uwo kumva, ariko icyifuzo cyanjye, hinduka. Kuko nanjye nababwiye ko ntabwo natangiye ndi mwiza. Sinatangiye nkora ibyiza, n'undi nawe nuko, n'undi nawe nuko, ariko twaje guhinduka. Wahindurwa nuko ndi kukuganiriza. Niba waragiriwe ayo mahirwe rero ugatangira uzi inshingano zawe, hariho abashaka bataraganirijwe na bashangazi, hariho abashaka baraganirijwe, ariko niba uzi neza ko waganirijwe ntukore inshingano zawe nk'uko wazibwiwe, aho waratakaye, hinduka nonaha. Niba uzi neza ko utaganirijwe, ariko ahangaha wadukurikirana ukagira gute? Ugahinduka. Hinduka wa mugore we. Noneho dore akandi kantu numva ashaka kongeraho kugira ngo ukomeze ukundwe mu rugo. Wagize umugisha, wagiye mu kazi warakabonye, cyangwa se ntako wagiyemo. Niba warakabonye utashye mbere y'umugabo, dore rero akantu umugabo akunda kurenza ibindi. Twamye tubaganiriza ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, tubigisha uburyo ugomba kubaho, ugomba kujya utaha kare, ushobora kuba wasasa umugabo agasanga wasashe. Dore akandi kantu nshaka kongeraho. Murabizi mwa bagore mwe, umugabo mujya gushakana mwaganiriye, ukaba uzi neza ko akunda kurya umuceri. Umuceri ese haba hariho inyama, haba hariho udushyimbo n'udutoryi n'udukaroti, Uba uzi icyo haba akunda. hariho. Akunda si ibijumba bitogosheje cyangwa biri mu mavuta? Dore inama rero, niba mutabikoraga namwe mujye mubikora, cyangwa se muranandusha, Turi mu cyangwa se ishuri. muranandusha. Erega tubahugura natwe twihugura. Dore rero ukuntu ugomba kubigenza. Umugabo niba uzi icyo akunda, urugero akunda igitoki, uyu munsi nugiteka mu bishyimbo bisa neza, ubwo ni ukuvuga ngo ibishyimbo, utunyanya, uduha agasoro gatomo muri yandi make yaguhaye, cyangwa se menshi bitewe n'ayo yaguhaye, ariko nubwo uko yaba angana kose biteke neza. Burya kuryoha kw'ibiryo Umva nguhe surprise. Uranyibukije, nibukije akantu kamwe. Umva, aherutse kumpa amafaranga ngo njye guhaha. Ndangije ndavuga: "Ese aya mafaranga ko numva nshaka uyu munsi kugaburira umugabo wanjye neza, ndakora iki?" Nange nereka nkore hahandi nakoze kuri Wizigamiye. Sinahamenye mwebwe. Nakoze hahandi. Cya giceri. Cya giceri, ndangije. Umva, igiceri igiceri gisigaye gikora igavu ry'igiceri. Reka tubwire ko Ndangije yaraje asanga naragiye ngura ibirayi, nteka agafiriti keza, udushyimbo ku ruhande, mpita nteka n'umureti ku ruhande. Uzi ikintu cyanshimishije? Narijijishije, akomanze, ndagenda ndakingura, arinjira nabiteguye neza. Noneho mera nk'umuntu uri gukina kwihishanya by'abana, mpita mbitegura ku meza, ndiruka mpita njya kwirya kuryama, ndipfukirana ngo numve. Agipfundura arambwira ngo: "Chéri, watetse neza." Kuri ya yandi yamaye angahe? Ugenda ukuraho, ubikaho, Cyane. ubikaho, ubikaho, bikarangira. Bikarangira rero. Umugabo wese uko umugaburiye neza, nta cyamubuza kuguhahira. Ejo nawe aragenda akayakorera, akavuga ati: "Eh, eh, ejo umugore yangaburiye neza, namuhaye make, uyu munsi ngomba kumuha menshi." Rwose. Ahita avuga ngo: "Niba ari bibiri, kanongereho ibindi bibiri." Buriya ndasanga yatetse inyama. Cyane. Abagabo bashimishwa n'uko baguha make ukanyurwa, baguha menshi ukanyurwa. Yego. Kandi umugabo ashimishwa n'uko ayo yaguhaye ayo ari yo yose Unyurwa. uyabyaza umusaruro. Umugabo ntabwo ashimishwa n'umugore wicara atagira ibitekerezo. Mwashakanye kugira ngo mufatanye, mwashakanye kugira ngo umufate amaboko, agufate amaboko, Mwungurane ntumuce ibitekerezo. intege, mwungurane ibitekerezo. Ejo bizatuma umugabo agera ku iterambere atigeze agira akiri umusore. Wisubize inyuma umugabo wawe, ahubwo tuma atera imbere. Tegurira umugabo wawe indyo uzi akunda, uyitegure mu mabara atandukanye. Niba watekaga imvange saa sita, na nijoro ugateka iyindi, n'ejo yagaruka agasanga ni imvange. Niba wari watetse igitoki, agasanga watetse ibirayi, agasanga. Oya, hinduka, hinduka. Wafata intoryi na karoti n'ibishyimbo ukabikaranga ku ruhande. Ese wafata dodo ukazikaranga ku ruhande kwa kugira ngo uhindure indyo, umugabo waza avuga ati: "Umugore wanjye uko byasa kose anyuzwe n'iki?" N'ibyo afite. N'ibyo dufite. Kuko ntumuharasinga. Ikindi, mugore, iga kunyurwa udahatiriza umugabo, cyangwa se ngo aguhe 500 utangire ufunge isura, umwereke Ni ko make, ayo ni make. mafaranga ari make. Ahubwo mubwire ngo: "Chéri." Nta kibazo. Nakwereka ko ari make, mubwire ngo: "Chéri, nta kibazo, ubwo niko byagenze." Kubera iki? Aguhaye nyine ayo abona nawe ko bitari buvemo, ariko nyine arayaguhaye. Kuki se atayagumanye? Nyurwa. Reka twite ku ngo zacu rero. Kandi reka twite ku bagabo bacu, twite ku bana bacu. Tureke gufata abagabo ngo tubashyire hasi, abana aribo dushyira hejuru. Bizatuma wowe mugore ukomera mu rugo rwawe, abandi bagore bavuge ngo: "Reka twigire kuri uriya." Kabiri, bizahita bituma ba bandi batangira kuvuga ngo yaramuroze. Kubera iki? Kubera ko witaye ku mugabo wawe nawe akakubaha. Baravuga ngo: "Kora neza ndebereho." Kora neza rero, bagenzi bawe bakurebereho. Ndebereho, urebereho, buri wese undebereho, urebere ku wundi. Icyo nzi cyo ni uko iki gihugu tuzakibamo nta mwiryane w'abagore n'abagabo. Jackie, bwa bwiza wari ufite rero ukiri umukobwa, ni ubugumane, wivugurure birenze. Moza, nawe niwivugurura kirakora hano. Nanjye nivugurure. Reka tube bashyashya ku bagabo bacu, bajye basanga dusa neza, duteke kare, basange turi gusa neza. Ningavura arusheho, nishaka ngure n'agaparufe, ajya asanga n'icyumba gihumura. Maze mwige no gusasa, mujye mwiga n'iki? No gusasa. Burya rwarushye rega ntabwo azarugukubita. Nta n'ubwo. Murakoze, nakagaruka. Imana ibaha umugisha. Nta matsiko turi bubatere uyu munsi. Oya, ntayo. Bye bye.